We have, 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 have. Kiriya kintu urakizi? Ese uri gukora hasi, urabona uruntu rumeze nk'urudayimoni, ugakora no hasi. Nagiye kukimena umutwe ngo ndebe ko ki Hako akosha barakuroza. Nese ubundi ruriya ni uruki? Se simbona umutwe umeze nk'uw'umuntu? Aya ni agakobwa. Ndabona, ariko ndi kubibona, agakobwa azi gafite uriya murizo nk'uw'inzoka yo mu mazi. Kuki? Agakobwa gafite uriya murizo nk'uw'inzoka yo mu mazi. Nese ubundi wawutuye? Sinjya nkubona utu uba muri izi. Muri iki gipangu njye niho. Iki? Niho ntuye. Mbaye nyisohokamo, ndaza nibere kuri telefone, ngeze aha ngaha, nibonye direct nkigera aha ngaha. Cyangwa n'urwo babateze sha. Kandi muri karitsiye nigeze numva ngo habamo ngo umurozi Aba ari wakamejeje. ibirozi se? Nese kiriya ni igiki? Oya, kiriya kintu uko kibona nanjye rwose niko nkibona. Ndabona ari ikintu umutwe, umurizo w'inzoka. Iwe uzi ko kimeze nk'umukobwa? Nanjye ndabona ari umukobwa mu isura, igice cyo hasi nkabona. Ewe, ako noneho ibisigaye bibi n'aha ni ibi. Ko muri gusubira inyuma. Wowe ntabwo uri kugitinya? Njye ndabona kitananyeganye. Ubwo muraziranye, ngaho genda ukibyutse rero, genda ukibyutse. Oya, ibyo byose nagerayo, ariko uko biri kose si ubu se. Mwana yanjye, nese ruriya runtu. Noneho wibaze ko kiri kureba muri pozisiyo imwe, ntikiri kunyeganyega. Umva, urabizi, ugira nimero za mutekano? Umutekano si ubu koko? Reka turebe. Oya, nazo ngira njye. None ubu turabigenza gute? Ndi uwa vuba aha ngaha. Reba iyi karitsiye, nta bantu bakunda kuyinyuramo. Umva se, reka nkwereke. Ahubwo se Ugira, ntabwo ugira. Kugira ngo tugende ngo tujye kureba ba mutekano, tugasanga nta gihari, wagifotoye tukaza hari ukuntu ubwira umuntu ikintu. Ariko uzi ko ari byo. Oya, hari ukuntu ubwira umuntu ikintu Reka nze akakugira. nyifotore man, reka nze Wowe gifotora, yanjye sinagifotoza, telefone yanjye dore kitabona n'umurabyo. Bwapfu uri, ngwino urebe uruntu rujemo. Oya. Yewe, hari kuzamo igicucu, ntabwo ruri kugaragara do. Ngaho. Aha, ubu noneho ndabimenye. Sinabikubwiye? Ubu se iki kintu ntabwo ari iwe? Ubwo none se hari kuzamo igicucucucu? Reba, si ngiyi ifoto se? Aho da. Ubwo se tukaba tukiri aha tumara Ibaze dusanze ahubwo ari twebwe baroze, tukaba turi kubona ibintu bidahari. Ubu se. Neza neza si ubwo twaba twemeye kurogwa koko, tukemera ko baturoze? Agasa ni we. Reka nkwereke. Oya, wowe uri kubona igicucu? Reka nkwereke ikintu tugiye Igicucu gukora. uri kubona ni icya kiriya kintu se cyangwa ni ikindi kintu? Ndi kubona igicucucucu gusa kimeze cy'ururongo gutyo. Oya, ariko uko biri kose njye nawe duhuye niba atari gatatu ni rimwe, twese se baba baraturoze? Ni wowe baba bararoze kubera ari wowe ukiguyeho mbere. Ariko narumiwe. Niba hari Ahubwo se- umukobwa uherutse gutera inda ukayihakana, bakaba bagutumyeho ruriya ruboro. Ahubwo se wowe ntushobora kuba waribye n'imodoka byibuze bakaba baraguteye? Nese nkiba imodoka nkaba ngenza amaguru? Ko nsigaye mbona utwara ibikamyo, uhinduranya ibikamyo buri Uretse nze kanya. nkwereke, reka nkwereke, reka tugikubite. Reka dushake amabuye tugitere, sibyo? Nikitava Gusa hariya. ugasanga uri gutera igicucucucu wabonye aho OK, noneho reka nkwereke nimero za polisi, zo nta muntu utazizi. Ngiye. Ese polisi iri buze kugiterura? Ubu ngubu uko byagenda kose twese ntabwo baturoze, icyo ntabwo ari ikintu twakwemera. Nze nkwereke sha. Ahubwo dore umwanzuro uhari. Uretse nze nkwereke ariko. Aya ni amadayimoni ashobora kuba ari muri uyu muhanda. Ahubwo ikintu aho kugira ngo Nyime twitabaze n'umutwe. polisi, reka twitabaze abanyamasengesho. Ngahamagara Barebe pasiteri muziranye. uko Njye ntabwo njya bakwirukanisha umwuka. gusenga, ntabwo njya gusenga. Hamagara pasiteri muziranye. Pasiteri wacu se noneho we ashobora kumva rero nanjye ari amanyanga cyangwa Nutinda ndi bukime n'umutwe ndebe. Umva ibuye Oya, uretse ko nta nirigihusha. kintu kimariye njyewe. Banza uhamagare pasiteri. Ushaka ukimena umutwe, ariko igihe ushobora kukimena umutwe bikarangira ari wowe umenetse. Uzi ko kibirinduye ijisho we? Waba uri kuvuga ngo cyapfuye sha, kiri kunyeganyeza Ibyo amaso. ntabyo navuze. Ahubwo se cyaba cyapfuye kikaba kimeze kuriya? Ntabwo cyapfuye, ariko se usanze kiri kutwumva cyatwe, cyangwa ugasanga cyaduforomasa, ahubwo abantu batagira ngo turi Reka n'abasazi. nkwereke. Ndetse ko nta wundi muntu uri kunyura hano byibuze nga nazana imodoka tugikandagize turebe cyangwa twasaze sha. Reka nkwereke. Kugira ngo twemere ko Ngiye. Umva tutasaze se, wumva umva se. Reka nkubwire, wumva. Kugira ngo twemere ko tutasaze, wowe ugiye kugenda hariya ugikoreho. Nimbona ugikozeho nanjye ndaza nkufashe tugiterure tugikure mu muhanda, duhamagare n'umutekano tubamenyeshe ikibazo kiri muri Akunywa karitsiye. ibiki sha? Unywa ibiki? Ubwo se urabona Urabona ruriya runtu wajya guterura? Ruriya se ni umuntu, ni igiki? Urabona ruriya runtu wajya guterura? Nyine nanjye oya, nta kintu kitaterurwa, nanjye ndi kubwira. OK, ngagenda nawe ugiterure. Ngaho ngewe mbona nkwaye igitekerezo nawe n'igitekerezo cyawe twumva. Fata ibuye tukimene umutwe turebe. Reka nemere nkurikize igitekerezo cyawe nawe. Umva nkubwire ukuntu tugiye kubigenza, kitaba kiri no kutwumva ugasanga kiragize kirakwebye. Umva, uri kureba iki se hariya hepfo? Humura, ntugire ikibazo, kugikubita rimwe se. Umva se, umva ukuntu bigiye kugenda. Tugiye kugikubita ibuye. Nikitanye nikiramuka kinyeganyeza, Nikitanyeganyega? turamenya ko cyapfuye. Ibuye niritagikoraho turamenya ko ari dayimoni. Ako hano gahunda tugiye gukoresha. Ahangaha ubwo urumva tugiye kwiyahura. Ni ubwiyahuzi cyane, ni igikorwa cy'ubusazi tugiye gukora. Ni rimwe, kabiri, Ubu ni pa! ubusazi. Urumva twemeye gusara tukabona ikintu kidahari, twemeye no gusara dukubita amabuye ikintu kidahari. Ubwo ntabwo uri kureba. Umva ukuntu ngiye kubigenza: ngiye kugicapa, ngiye kugikubita, uri kumva? Ariko mwana, ahari wasaze. Ngiye kugikubita, uretse nkwereke, ngiye kuvizira hariya ku mutwe. Wemera neza, mera neza, nkubita kinyeganyega nawe umutwe uwumena, sibyo? Rimwe, uretse koba ko kanyishe. Ubwoba njye namaze Rimwe. kugira kare. Kabiri.